Tamu chagi siri mbatu kwari tunimu chagi kandi nono muregere gutya zamuri mani subahiro zamuri mani subahiro asifiwe haleluya umva nkubwira aho wicayaho titwoba tukibonye umwanya iminota yashize muri iki gisirimba cy'iminota 5 ikibazo warufite amaraso Yesu Kristo agitonyange Gikemu kamizi na ryande Mwuvwe mbabwire ibi tuba turiko dukora tuba tubyizeye dufite n'ubuhamya bwacu kitubivuga gusa gupfa busa none rero muri iyo minota 5 ikibazo cyari ku warufite gitonyangira ubuhana amaraso ya Yesu umutima wawe wari wirinangiye umwenje agirwa amaraso ya Yesu hanyuma utahe uyu munsi wa none uri muzima mu izina rya Yesu ngacuranga sha kandi tugende mu buryo buzima Ayoborwa n'umuka nibo bana bihana Abayoborwa n'umuka nibo bana bihana Abayoborwa Abayoborwa n'umuka nibo bana bihana Abayoborwa Abayoborwa n'umuka nibo bana bihana bana bihana I'm gonna go to the bathroom.
Fata microfone oro fata. Zamuri mane cyubahiro. Yesa himbazwe cyane. Ndetse habe n'imisozi y'iwacu. Igitonyanga camaraso. Kiatonyangira mu izina rya Yesu. Nico cyonyine cyo dukuraho muvumo. Nimuzamuri mane cyubahiro. Muzi ku Imana yo dutabara. Muri iki gitaramo cyo yimugoroba. Kubera gusoko twizeye amaraso y'umwana w'Imana. Ari ubutsinzi bwacu bukomoka. Tugiye gusubizamo. Twese amaraso ya Yesu. Tuyaturire kuri iriya misozi. Ndetse no muri kiriya na kivu na siti kivu. Imbaraga z'Imana zihameneka amaraso ya Yesu. Zamuri Imana cyubahiro. Asifu. Zamuri Imana cyubahiro. Uretse. Zamuri Imana cyubahiro. Sinzi ukuntu mwamukoraho ngaho mugasana babijarira. Kandi uze kuza niwe ugiye gusenga mukanya. Ngwino muhoza naze. Uze kuza uze gusenga. Tambuka wa. Tambuka. Se gripe yabaye nyinshi. Ndakurangira ibinini uza kunywa mukanya. Na amaraso ya Yesu. Zamuri Imana cyubahiro cyane. Ngwino tube nk'abaguruka. Le ferme de santé le cosine. Abayoborwa n'umwuka. Niwo bana b'Imana. Abayoborwa. Abayoborwa n'umwuka. Niwo bana b'Imana. Abayoborwa n'umwuka. Imana igira neza imana y'ubuntu imana itwemerera kandi imana idufite ubugingo bw'abera tugushimiye uko tugushimiye kugira neza tugushimiye ubuntu tugirira tugushimiye umugoroba mwiza tugushimiye abana bawe tugushimiye abageza aha tugushimiye abataramye tugushimiye abakuvuze tugushimiye abagukoreye tugushimiye abakunezerewe tugushimiye abagutegeye amaboko tugushimiye abakuzamuye tugushimiye abavuze izina ryawe tugushimiye kugira neza tugushimiye urukundo dukunda tugushimiye ubwiza butagira akagero dushimiye kuko uri kumwe natwe dushimiye kuko tuzi dushimiye kuko dufite dushimiye ko twavukiye ku ngoma ya dushimiye ko tugenda ku bwawe dushimiye ko turiho ku bwawe dushimiye ko tuvuga ku bwawe dushimiye ko duterana ku bwawe dushimiye ko duhagaze ku bwawe dushimiye ko tugukorera ku bwawe dushimiye ko duteranya ku bwawe dushimiye ko watuzanye ku bwawe dushimiye ko twiriwe ku bwawe dushimiye ko duhatugenda ku bwawe dushimiye ko turi imbere yawe dushimiye ko duhagaze imbere yawe dushimiye ko turi batoya ariko kabura tuzi dushimiye ko duhatukuvuga kabuhaye wumva dushimiye ko duteranye ukaba turi hafi dushimiye ko turi kumwe nawe ukaba utugirira imbabazi dushimiye kuri Kristo natwe tukaba ubwoko bwawe dushimiye kuri Kristo natwe tukaba ubwoko bwawe dushimiye ko kugira neza dushimiye ko kuri ibanga ry'abera dushimiye ko kutubika ibanga
kimwe ngo dufite kimwe ngo turi mu masezerano kimwe ngo tugutegereje kimwe ngo duhagase ku bwa kimwe kuri Kristo mani dukundigira neza mbaraga simana zige kidashira mwengezi w'abantu udahinduka udufite mu biganza rwe uwitwa Amina umugabo wo guhamya utegeka bikaba uvuga bigakomera uganza gahindura utegeka kabana na turaguhamagaye ngo garagara garagara mu bwoko bwawe garagara mu ntama zawe garagara mu bitirirwa izina ryawe garagara mu wagushaka garagara muri twebwe abanyantege nke utwemerera utwumva utuje imbere twegere dukomeze amaze uturere utwubake mu mwuka amaze dukomere tugere ku musozi w'imana tukumve turinde kumvirana uduhe kukumva iteka tugende duhagaze imbere yawe turinde gukokora bigirema atekili bonevaga aliri adekesikindi abongeri atekeshe Pongezi liveriga, etekeli ya doganiva, epokeza riga, aleri daigo sekete nima, bongeri ya gotekele, abona la kasekete, buenele ya kangeliva, lendi ya koseke nima, abondi televaigas, reteksi kedigeshkan, retanzi abondi kelega, arete koteke diviga, rite sekete kishe, engri ya inigonf, pondeli ya takiskinigan, Wagingo buzima gakiza kabera mbaraga nzima zitwa gukiza utwumve kandi tugira impuhwe twegera amazo tubemo tumanure kukumenya duhagarare mu kukuvuga twishimire kugukorera gutarama igitaramo wumva uturinde kugukorera utabishaka turinde gutaramira utari turinde kugusenga utazumva turinde gutegera amaboko utabishaka uturinde kugenda ukutazi mana nzima mana yera mana ikomeye mana y'ukuri umwanya nk'uyu wo kuguhamagara Masangaye kukuvuga umugoroba mwiza ukuza imbere yawe utwumva amazo tugirira imbabazi utwitaho amazo turere uturamiza amata y'umwuka adafunguye tugere ku gikundiro kizima cy'umwuka duhagarare mu birere wamaze gukoresha amaze abakuzi n'abakwitiranya bage data data dukunda utwemerere tube imbere yawe k'abakozi bawe bemererwe ibyawe turinde gutarama ibitaramo udakunda turinde kuzaho iby'agahararo turinde kugutarama utabisha tugusenze tuzi neza kukutwumva umwanya bene uyu nguyu ugaragare amazo tuyimere kukuri imana idukunda ni mu izina ryawe tubisenze kukuri imana yacu habwe kuzonikirwa kukuri imana yacu amina Oh, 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 oh
amaboko mwese. Asifiwe sa. Atukuzwe. Mugiye mureke l'offerte ni nyene byitokeje gandi twobikora. None indwa